Njye ndi intwari. Harabibaza ngo gute? Nimba nshobora gufata urugendo, nkagura amazi ya muzi ya Nile, amazi yashira agacupa nkabika, nkakirigwana umunsi wose kugeza ngeze aho gatabwa, ni gute ntari intwari? Abavuze ko kuba intwari bidashoboka, ubwo nyene uducupa baduta mu muhanda, abo nibo baduteza umwanda. Hari ico mutumva se? Ubwo si intwari ita agacupa? Mvugira muti abo ni ibigwari. Ikaze ku baje twatangiye, kuko ntabwo duteganya gutangira, tuba tukishyushya. Twebwe imyiyereko yacu ni nk'imirwano, ariko ndashaka kuza kubabaza abahari. Ntabwo ari ukubababaza, ahubwo ni ukubabaza. Ese ubundi kuri mwebwe kuba intwari muri iki gihe birashoboka cyangwa ntibishoboka? Ntabwo ndi busabe kuzamura agatoki kuko byatumye ntsindwa ishuri. Ndababaza nti: kuba intwari birashoboka cyangwa ntibishoboka? Bishoboka bite se nta rugamba rukiriho? Maze rero uwo niwo mukino wa mbere tugiye guheraho. Umukino wa mbere uravuga ngo: kuba intwari birashoboka cyangwa ntibishoboka? Ibyanzu mu biha amashyi menshi cyane, bibatangire n'umukino twise intwari. Umwanya ni uwabo. Ngo kuba intwari birashoboka cyangwa ntibishoboka? Birashoboka, birashoboka. Njye nemeza ko kuba intwari bishoboka. Umudende, gucana uruti, impotore, ntaho bikimirwa, kereka wenda niba ukiri ikibondo kikiri konka. Naho ubundi ntiwambwira ukuntu usaziye kota kumera n'imanzi n'ingenzi utarashyiraho agakeregeshwa. Ni byinshi nakavuze ku butwari, ariko ibikorwa bijya byigaragariza. Hari n'abandi babihakana bakavuga ko bidashoboka. Reka mpamagare ubihakana aze ambwire uburyo bidashoboka. Uri intwari ya hehe hejuru? Wari wabona iki? Uri intwari. Tubwire ukuntu ubutwari budashoboka, ugahagarara imbere y'abantu bangana gutya ukavuga ko ubutwari budashoboka. Ntabwo bukibaho. Uzi no kuba baje aha ngaha ari ubutwari? Ntabwo bukibaho, nturanyemeza. Ngaho tubwire. Ubutwari ntibukibaho. What heroes are you talking about? The ones hungry for fame? The ones who chase clout yet no shame? The ones who do the hashtags to spread their names yet their acts of tame? Tell me, what heroes are you talking about in this generation? The ones for likes and shares yet turn their backs when no one cares? The same generation that confuses humanity for brutality, justice for oppression, integrity for hypocrisy. Tell me, what heroes are you talking about? Erega intwari si umutware ubyina ahashyushye. Intwari ni uwita ku cyo ashaka, kabone niyo kaba ari akuka kanyuma aragakoresha. Ariko abubu nimuzi icyo mushaka, mufata icyo mubonye, mwarangiza ngo muri intwari. Intwari yagiraga ibanga, ikita ku nyungu za rusange, ariko abubu inda zabatanze hanze, mwigize biri hanze, warangiza ngo hari intwari. The need to be seen, the need to rise, the need for likes and follows leaves no room for heroes to rise again. We post when we give a hand, we share when we give a hand. We post, we post, we edit, we edit. Tell me, where are the heroes? Hatred is in our bones, drugs is our definition, chase the bag or nothing, those are our posts. Survival for the fittest, that is our brand. Every man for himself, every man busy for himself, every man is busy worrying about himself. Tell me, where are the heroes? Ntawe se juru, si akenge, si akabaraga, si ikinyabupfura, kandi aribyo byarangaga intwari. Mwarangiza ngo muri intwari. Uno munsi uri indyarya, ejo uri umudivantiste, n'amadini si uzi aho abarizwa. Ejo ngo uri umudivantiste, ntuzi aho uri, ntuzi n'iyo ujya. Ndi no kubarenganya. Ubundi waba utazi iyo uva ukamenya iyo ujya gute? Babwira kwitangira igihugu, ngo urwo rugamba Inkotanyi zararusoje, warangiza ngo uri intwari. Ah, ngenda rwanjye nta ntwari mu bubu. Juru, ngaho tubwire. Yewe, njye ruva nta kintu twavugana, uri ikigwari. N'ibyo ngibyo uvuze byabyo byerekana ko ari ubugwari. Amashyi menshi cyane kuri Esi William. Uyu mwana w'umukobwa ni umuhanga ku bumva indimi, cyane cyane ko tutari benshi. Ari buherekezwe n'abandi baza kumwunganira. Ese ubutwari burashoboka? Ukurikije ibyo Esi yavuze, burashoboka, ntibushoboka? Inka yanjye ngo ntibushoboka. Reka twumve noneho uyu yitwa Mama Buhanzi, umwanya ni uwawe. Ese ubutwari burashoboka cyangwa ntibushoboka? Ya, ubutwari burashoboka. Ngo kuba intwari ntibishoboka? Yewe Rwanda rw'Abanyarwanda, wowe ngenda uzi nkabona ureze, ntugahanwe n'abakuvuka, uzajya uhirwa amajya n'amazi. Abazoyonzwe birwa bayomba, bagahimbarwa bagukoronga, bazashya wumve genda bakwenye. Nge nzaba intwari ijoro n'umunsi, mbitunga itumba ndetse n'impeshyi, ngowe cyangwa mfite agahenge, bizaba iteka umurage wanjye. N'uwaza yigize kabutindi ashaka yuko izina ndikweba, utwatsi namutera umuba, imoso kwimyiza bikaba ibye mu Rwagasabo ubwo akajobo. Si ngombwa yuko mfata icumu cyangwa imyambi mu mutana ngo ngende ngiye kurasana, ngo ntahe nivuga ababisha natsinze mu irasaniro, ngo nibwo intwari ndaba ndiyo. N'ibitari ibyo birahari. Rata ntore mwe, ubu se niba utandavura, ukaba ntanda y'umujinya, ukaba utandagazwa n'inda n'indamucyuye nta muziro, uretse wenda kuruhanya, ubwo butwari ntibuhari? Ah, ngo kuba intwari ntibishoboka? Niba utirirwa mu matiku, ukaba utanga ndetse umusanzu utuma twese twurira urwego, tuvuge wenda nka politiki yo mu bukungu n'ubutabera, umuco ukwiye kuba uturanga, uretse wenda kuruhanya, ubwo butwari ntibbuhari? Ah, ngo kuba intwari ntibishoboka? Kuba intwari birashoboka, gusa ubu sinze kunyuranya cyangwa kwigiza nkana ngo ncushwe nabi ndenze ngo habatubereye urugero, bakitanga batizigama ngo runo Rwanda tubona ubu kuba ubukombe bishoboke. Gisa Fred Rwigema, Mutara wa gatatu Rudahigwa, Hagati Uwiringiye Imana, b'abana b'Inyange ndetse n'abandi ntavuze aha, bitanze batizigama, ntabwo twabatererana ngo tube ibigwari batigeze, kandi kuba intwari bishoboka. None rero ntoremwe, nimureke twikamate ikivi basize bateruye, ntituzigere tugoheka kitari cyagera umutwe, bityo urwa Gasabo rusagambe, rurangamirwe mu isi hose, rubyiharire nta n'insimbo. Ngo kuba intwari ntibishoboka? Erega ubutwari si nk'amahirwe, ubutwari buraharanirwa, byaba ngombwa ukahasiga agatwe. Ni umurage ukomeye cyane, ni agaciro gacuma ibyiza uba ugiye usigiye abawe, bakagenda batabebera ahubwo bashinjagira n'isheja. Mbarahiye impamo ya Mungu, simba beshya, kuba intwari birashoboka. Ariko intwari mwihambaye, murakoze cyane. Ngo kuba intwari birashoboka? Reka mpamagare Muheto twumve. Muheto, kuba intwari birashoboka cyangwa ntabwo bishoboka? Ngo kuba intwari? Shajya ubireka. Ubu twese twabaye ibikara ku mutima, amaboko atanga tuyazi mu bivuga, umutima ukunda tuwuvunja amafaranga, impuha nizo dukunda. Inaha ukuri kuraterwa kukabora, naho ikinyoma kigashibuka ubibona. Tubayeho twishushanya, ubugome bwatwaritse imitima, nta byo gufashanya, intero n'imankuhe, niba udafite ubibure, uburyarya buteruye nibwo twabanje imbere. Ubundi kera umugome waramurebaga ukamwibwira, gusa abo dufite barumana bahuha kurusha imbeba. Ikaze mu isi ya none. Ibintu byarakaze, byaradogeye, abana bavukana amenyo n'ibihara mu nda, nabyo urukundo ubwo n'ugukunze aba afite icyo aguca. Nubwo Imana izi kurema byose, burya mbona igomwa ryacu riyitungura, kuko iminsi uko yicuma niko ubucakura bwacu bwikuba. Ubundi nk'ibisanzwe nta ntwari igira ubwoba, turabyemeranyaho? Mumubwire. Gusa ubu twese twabaye ba ntibindeba, ni abakuru bakiturimo, abana barakinana kirazira, maze bikitwa uburenganzira ko kuhagarikiwe n'ingwe aravoma ibyo adutereye byose, tukakira bya bibiroha, tugashima, tugatinya no kuvuga ngo ejo tutazabura uko turamuka. Memuke ndamuke niyo ntera umugani wabivuze, no mu nkiko nta kigenda, agafaranga aratambuka agakweta akahagwa, niyo yaba arengana. Sinzi uwaroza binaha, dutinya kuvuga ukuri niyo kwaba kugaragara, uruhande rushyushye nirwo twese dusanganira. Abantu bari abakera, Mana urongere kurema. Inoheze guhemuka, benshi bategekwa n'inda. Utekereje kuba intwara zimataragerageza, barusahurira mu nduru, bungukira mu ntambara, intwari zikitwa ibyihebe, abagome bagasingirwizwa. Icyo kikantera kwibaza igihe tuzamenyera amabanga tugenda hejuru, bamwe twateraga amabuye tukibona tubagarukira. Ariko se Mana, habuze intwari nka Mandela, habuze intwari nk'imena? Mana, urongere kurema, nta marayika utura ikuzimu, intwari nkeya zidatsikira. Mana, nsubire urongere kurema, n'inka zitangwa ziribwa n'abo twita inakemwa, n'abo wihereye ubukire. Mana, nibaduha agahenge na duke twacu batuturira mu maso. Amayiri ni menshi, bagusinyisha usinziriye, baruhuguriza mu nteko intwari zari za kera. Mana, urongere kurema, nta ntwari yava muri aba bahemu, nk'uko nta marayika utura ikuzimu. Inukuri ni ikinyoma usobanura neza, ubwo mutemeranya niwe uba ubeshya. Aha kuba intwari byakugora hafi ya ntibishoboka, kuko akenshi ibigwari nibyo usanga ino dusingiza. Nawe se dore Kadafi yishwe yitwa ikihebe kandi ari imirimbanya yarwaniraga be. Aha kuba intwari biragoye, dore Musinga aciriwe imoba, yirukanwa ku butaka bwa se na sekuruza, ngo ni uko yanze ya kiliziya imwe ituma akenshi twiyandarika, kuko nyine yakuye kirazira. Uko bahondaga kose yanga kuno, gakomera cyane kubwira uniyagandukira bagatemashyamba. Ubwo nawe aragiye nyine, turanumibaza umwami muzima agatangira mihana. Tuzarenzeho se tunamushime kubw'ineza yagize, ko bamurutishije umwana we warenze ku byose yasize avuze, akemera guhuza umuco na ba batinda, ubwo ibyacu bikitwa ibishenzi, tugakeza imana z'ishyanga? Ibyo rwose njye nzabiburana kugeza munsi y'itaka. Sinumva uburyo ki kwitwa intwara ari ukugoreka amateka. Ino ugerageje kuba intwara apfira mu kwitsamura. Aho inkuru ya Magufuli yabikubwira. Kuba ino bisaba kugira utwo wirengagiza, ugasa nkaho utatubona, niyo twaba tukubangamira ukiga kubana natwo nkaho ntacyo wadukoraho. Abantu baragandutse barakabya, babatwara uburenganzira barebera, ugerageje kubarwanira akaba aribo bamwitangira. Sinumva ko ari ugushaka gutuza, ngo ibyo mbifata nk'ububwa cyane bukorwa n'abigira beza. Ngaho dore nahana batatu iciye agasuzuguro, yivuganye umuntu cyane uwamwinjiriye nyine, maze atanzwe n'igipfayongo ndungutse cyo kunguka inama migo, gishaka kuyobora cyo kayobora kiyobye. Ubundi icyo nacyo kiri mu bibazo byugarije Afurika, mu bituma intwari zitaboneka. Gute umuntu ava ishyanga maze yagera iwawe akagena abahagenga? Kandi ibyo si ibya kera rwose gusa, n'ubu byeze henshi, no mu baturanyi hakurya uzabihasanga. Iki kiragano kukibamo intwari ntibyoroshye rwose, kuko ibigwari byinshi biturusha amikoro, amifato mu myanya myiza nibyo biza imbere. Ba pasiteri batwigisha adamu kugira ngo bagwize indamu, ngo ubukene bwawe butura haha. Imana yabo ikunda inoti kurusha abana b'imihanda. Kuba intwari ntibyoroshe habe na mba. Ibaze titre utajya kwigira. Ese wajya kwiga uzi ko uzaba dogiteri cyangwa se enjeniyeri gusa, ntiwakwigira kuba intwari, kandi niyo titre ihenze kurusha ibyo byose. Rero ibyo ugomba kubitinya, ukamenya ko intwari atari ubonetse wese. Erega intwari mwarabyoroheje murakabya, n'ugabura utwana ku nzira murabimwita, ariko sha uwabaroze yarakarabye. Intwari si ubonetse wese, mbisubire, kandi ababiyita ndabiyamye, kuko muba mupfobya abatwitangiye. Yego koko intwari ntigirwa n'intambara gusa, aho turemeranya, ariko intambara niko kantu gato kakwereka ko intwari ari iy'ukuri, kuko erega akagabo gahimba. Kandi nshobora kuba ndi generale mu kuvuga, maze ryarema no kubasoruda nkabyiyambura, ubundi nkayabangira ingata. Rero kuba intwari ntibyoroshye namba rwose, ariko nanone byaterwa n'intwari ushaka kuba. Niba ari intwari yo mu kabari, aho rwose waryisha icupa nkayaga. Niba ari intwari mu kwiba, wamenya guca muzi ukirukanka nk'urukwavu, dore ko ufite karekare. Gusa ubutwari nawe uzi bubona umugabo bugasiba undi. Rero ibi bintu mbicaho impaka, umuntu atajya akora akabonetse kose nawe mukamwita intwari. Intwari ni umuntu wanahara ubuzima ku bw'inyungu rusange, si wa mushinga wubakira abantu ukabaha n'udutara. Intwari si buri umwe, murabe mwumva. Niba wubakira abantu muri iki gihugu, nawe nkwita intwari nka Rwigema wakitangiye? Oya rwose, ibyo bisa nabi. Ibikorwa by'indashyikirwa byose si ubutwari. Numva hagakwiye irindi jambo, kuko tuba dupfobya abatubanje. Niko hajya ngo kuba intwari ntibishoboka. Abemeza ko kuba intwari bishoboka, tugire gutya turaba mwenda bahaye inka. Ubundi ubutwari ni agaciro k'Abanyarwanda. Njye ndi intwari. Harabibaza ngo gute? Nimba nshobora gufata urugendo nkagura amazi ya muzi ya Nile, amazi yashira agacupa nkabika, nkakirigwana umunsi wose kugeza ngeze aho gatabwa, ni gute ntari intwari? Abavuze ko kuba intwari bidashoboka, ubwo nyine uducupa baduta mu muhanda, abo nibo baduteza umuhanda. Hari icyo mutumva se? Ubwo si intwari ita agacupa? Mvugira muti abo ni ibigwari. Mana yo mu ijuru, habwa icubahiro, we wandinze kuva nkivuka kugeza kuri uyu munsi wa none, nta musonga, nta gituntu, ntazi n'inzira ajya kwa muganga. None nimba ndi mu ba mbere batangira mituweli ku gihe kandi ntazi no kwa muganga, ni gute ntari intwari? Ubwo abavuze ko kuba intwari bidashoboka, nta mituweli batanga. Hari icyo mutumva se? Mvugira mutabo ni ibigwari. Nza mu gatondo naciye muri gare, mpura n'umugabo ateye akagongwe, agendera ku kuguru kumwe, ukwa kabiri uravye ari inkoni, n'ukuboko kwifashe uravye ari ntako, agenda asabiriza buri wese. Abakire twicaranye mu modoka bakamuraba nk'icimbwa ihaze, habe no kumuha n'ijana. Ntazi nayo nsigaranye nimba ari bungeze niyo ngiye. Mfata 1000 muyo nsigaranye, ndakimuhesha amaboko yose, ati: "Genda uguremo umugati, utibage n'akayi ko gusomeza, ndabizi uyu munsi uri bubeho." None ubwo abavuze ko kuba intwari bidashoboka, iwabo bajya bakinze nyene, hari icyo mutumva se? Abo ni ibigwari, mvugira ati abo ni ibigwari. Hajya ngo kuba intwari ntibishoboka, mbibarize none: Fred Gisa Rwigema n'umusirikare utazwi, abatuzi mu manzi na Rudahigwa mu mena, nibagiye abana b'Inyange ko bahisemo kwibera intwari, bakitangira igihugu, baravuka icenda nkamwe. None ngo kuba intwari ntibishoboka? Abavuze ko kuba intwari bidashoboka, ubwo nyene igihugu nta wakigwanira. Nta rico mutumva se? Mvugira mutabo ni ibigwari. Niko Muheto, hajya ngo kuba intwari ntibishoboka, ko kuri Ntibishoboka giti cyane. Ko kuri gito nk'igitongati cuma ntibacane, Ngo kuba intwari ntibishoboka koko, namwe murabishigikiye? Muto, ko mpora numva wishongora ngo uri imirasano y'abatigera, abagabo nyir'igituza gitamuye, inyamibwa ziririra kugwira, umuhungu wa Rurangisa, keka ko uri umusore w'intwari koko, nawe utubereye ikigwari. Bano banje rero, je simba inshuti n'ibigwari. Nimba witabira umuganda w'igihugu ukawukorana n'umutima mwiza, mvugira uti ndi intwari. Nimba uri umucuruzi ukaba utangira imisoro ku gihe, uri umwe mu batuma igihugu gitera imbere, mvugira uti ndi intwari. Nimba uri umusirikare cyangwa umupolisi, umuturage yataka ukahagerera igihe, ivugira uti ndi intwari. Nimba nawe wikorera utwawe ukaba ujya ntawe wibye, ivugira uti ndi intwari. None ngo kuba intwari ntibishoboka? Ha, kuba intwari birashoboka mw'abantu. Ugize neza Nostre, rwose nta stress, kuba intwari birashoboka. Ntiyantereranye umunsi data ntana nawe ku kiriri, yandebanye ubwuzu arambwira ati: "Baho kibondo, nzakurera ndi umwe, uzakura nzagutoza kandi uzamenya, nzagukundwa akazabihame, nzakurata babimenye vuba na bwangu bakuramye." Oh, harya twariho tuvuga ku butwari. Erega ubundi urebye si ngombwa ngo nanzike mbabwire iby'imena, imanzi n'ingenzi, cyangwa iby'imidari ishimwe, umudende, impotore, gucana uruti. Intwari ya kera gitabaro yakwesa imihigo ku rugamba, igacyura iryo shimwe ijwi. Si na ngombwa ngo mbakumbuze iby'ubutwari bwa Semugaza wa Ndabarasa, Rurasaniye akanarwimana, iby'abatabazi rwambare rubona n'abandi, abigaruriye ikinyaga, Marangara, Ndorwa na Ndugaho n'ibindi. Yewe burya na Rujugiro kwima Karinga adafite karira byamusabye ubutwari. Mu bemeramana mukezi Yosefu, burya no kwemera inda utateye biranyagisha. Wenda aho nihitiraga da, ni impamo yose. Hari ikindi wowe wumvishe? Kuba intwari ntibigikunda. Ubundi ubutwari bwa mbere buhera kuri mawe usama inda akanayibyara, akonsubwa, akanacutsa, akarera, akanakuza. Utabyemera amanika akaboko, ndabiva umuzimu. Rugori rwera we n'umutima wera, uzi ko ari nawe utuma umuseke weya. Nutamuzi njya numva mwirahira, yakwitsamura ati ma, yakomereka ati mama, byamurenga ati ati mawe, amukumbura atanamuzi, akamuhamagara atanamumva, byamurenga ati cyama kubona mawe. Iyi ntimba ituma amaso azenga umusubirizo yacubya, none icyizere kigasandara. Ariko kandi wowe ndabona utabyumva rwose. Urebye sinzi n'icyo ushaka, ubanza uba wigiza nkana ikindi ukananduranya. Uzi ko ari nawe wibarutse rwa kirenga, umugabo mukuru cyane warwimanye kuva na kera, akaruha kwandara ukanakurwa na zirya ntwari mujya mwumva birahira, zarutwarira ukaba ubukombe. Burya ni nawe wazihetse, ikindi kandi akanazitoza. Iyo zarwaniraga ishyaka ishyanga, yasigaraga asenga ngo zitane intego tubyine intsinzi. None ngo kuba intwari ntibishoboka? Kuba intwari ntibyashoboka. Aha umva rero nkubwire, njye sinzi n'icyo ushaka rwose. Ubutwari, kuba intwari ngo ntibishoboka? None se reka mbibarize, ceno mubigarukeho, iyo ndatirwa kurusha muyibonera icyiciro gikwiye bidasubirwaho. Dore ni ingenzi, akaba ingeri cyane, ntagereranwa, yihariye ubudasa. Uwo ni mawe navugaga. None mbibarize beza mwe, n'ubu koko pe hari ucyumva ko kuba intwari bidashoboka? Erega shenge, ubu ntibikigombera kumena amaraso, kwagura no kurinda gusa. Yewe ntibisaba n'ibya mirenge cyangwa kubuvukamo w'ikirenga, no kubyiyumvamo gusa, Ukiyumvamo ubwo butwari, ubumuntu bukakuranga, ukaba akarorero mu bandi, ibikorwa byawe bikaba iby'umumaro. Haba ku gihugu n'abacyo ukabyogera mu ruhando. Ubundi nk'ibyo bibananiza ikibadi kongera urebye mbigeze kure. Ubundi si mwe siko mubyumva? None ubwo kuba intwari birashoboka, ntibishoboka? Ntibishoboka. Ego komana, kuba intwari birashoboka, ntibishoboka? Rata ni nk'ibyo niko uravuze ngo kuba intwari ntibishoboka. Uzi ko waba intwari uri umuganga, mwarimu cyangwa umunyeshuri, umukungu cyangwa umukene, padiri na pasiteri, umuyobozi n'umuyoborwa, uwo waba uri we wese, mu kazi waba ukora kose, kuba intwari birashoboka. Ahubwo nahawe ngo urwanire iryo kamba iryo nino tujye tukwirahira, sibyo rata? Kuba intwari rwose birashoboka. Kuba intwari ntibyashoboka, cyakora ubutwari busigaye mu kanwa kanyu. Ahaha. Birazwi, nturumbuka irasa umuhanda, ibi si impangara ngo uhangare, ahubwo ni isoko ntiruzi. Kuba intwari ntibyakunda. Ko yaba ari bishoboka nari umugabo ihawe intebe cyangwa umugani ufite amakabya nkuru nayo, kuba intwari ntibyakunda. Kuba intwari si imikino, kuba intwari ntibabyiyitirira, kuba intwari si mu nzozi, kuba intwari biraharanirwa. Ubutwari buduha intwari n'intwarane, ubugwari buduha ibigwari n'ibigwarirane. Shishoza neza witonze, wowe uriho wita intwari, ngo haracyanabaho intwari, ubundi umbwire ngo urihe muri aho. Kuba intwari ntibyakunda. Birashoboka pe. Ese mbashyire ku gahinga cyangwa mbabikire ibanga? Nanone ntibikiri ibanga ko mwihaye amenyo ya rubanda. Reka mbarishe amaganda, ibyanyu mbikere ku gahinga. Urabona ngo muriyita intwari, abandi ngo haracyabaho intwari, ubundi Ziracyabaho. mwarozwe nande? Eh? Waba intwari ubundi ari uko warwanya ukanesha urugamba, waba intwari uko witangiye abandi ku rugamba, waba intwari ari uko ufite imbaraga zirenze iz'abandi. Yego, ndemezanya, n'ubwo hatabaho urugamba, ni impamo yose habaho intwari. Waba kuri intwari ari bwemerera. uko wakoze bya bikorwa by'ubutwari neza neza, ukitwara nk'intwari, ari naho umuntu byamurenga bikamukora hahandi, ukabona nyine aguhaye umukono n'inkorahasha, ubundi uri intwari aho ngaho, waba ubaye intwari. Rwose kuba intwari Waba birashoboka. wakoze ibikorwa by'urukundo, waba uri ufasha abandi, waba uri uharanira ubutabera aho uri hose, waba uvuga ukuri kabone niyo wakuzira, Ni nk'ibyo waba navugaga. udacika intege kandi ukunda umurimo, waba uhanga udushya dukemura ibibazo bya sosiyete. Abo bantu muracyababona hedisi? Ko bahari. Abantu Rwanda baracyabaho? Mu Rwanda baruzuye. Cyangwa wavuze ubugwari, ubundi numva ubutwari. No. Kuba intwari, uraho unyoye agacupa k'icuma k'1000 kakugeze mu nda, utirahira ngo ndi intwari. Ntiwanakigure ngo uri intwari yo kwitamo agacupa wagasengerera umuvumbyi, hakwita umuvumbyi, ariko murabyeza mukita intwari. Si akabaraga mufite kashiriye mu kanyobwa, mwatsa indaro mu kabari, hakwitwa ibigwari, ubundi murirahira ubutwari. Ubundi muri intwari za wapi? Intwari ntimukivuga ukura amacuro n'ayinda mukiza amagara yanyu. Uhemukiye mugenzi wawe ariko ukabyeza ngo uri intwari. Naho Uri intwari? buhera, naho Urajya buhera. ukinza umuturanyi aburaye, bwaca ukirahira ngo ndi intwari ku muryango wanjye. Uri intwari ya wapi? Naho buhera. Uri intwari? Rwose. Mwanze gukora, mwanga imirimo, mwigize abakorakoza abandi, murakorakogwa, hakwita amabanda, ariko ngo muri intwari. Muraza ntambi n'ibiyobyabwenge, mwashize akenge mwibera zezenge, babiriza ku mapingu, mwabona muciye amashene ngo intwari isubiye iwabo. Murumva ubwo butwari? Ariko mana yanjye, telefone yawe ihoramo akadege kubera ufitiye utudeni. Uyu munsi uraye iwawe, ejo urara mu gahinga, mbese urabye urasimburanya, wabona bukeye ugihumeka ngo intwari iraramutse amahoro. Ah, ibyo byo ntabyo navuze. Iminsi y'igisuma ni 40. Ahaha. Niba kumara ko kuko uziyita intwari, mbyumve intwari. Ko bishoboka kuba intwari ra. Ahataha umugati mu bana, ubu hataha ibibando, bagira ngo barakoma mukarenzaho na nyina ngo murakajya ugwira imuci, wabona bukeye amahoro ngo ngende intwari. Intwari niko wagira ngo mwatewe n'amajini, kofi zanyu zikaba kabasireyi queen, iwanyu waburiye n'ay'akabiriti, famille yawe n'iryorogo y'abatindi muri rubanda, ariko ngo ngende intwari, ndi intwari. Uri intwari? Abandi ngo ni intwari nka Gidiyoni, birirwa bakanarara akanyarira, yemwe ngo bariko bahimbaza Imana, ariko nibo birirwa birukana leta, babarizwa mu mabi yose. Nguko mu bagore umunani, akanahabyara n'impanga, nta n'uwo yabonera n'ikiro cya kawunga. Ubwo ugeze aho Ariko akira ngo ukanigendera. njye ndi intwari. Wamubaza ikibitera, oya hagarara wumve ko byenda. Oya, Iyo ngenda umubajije kuko ingingo ikibitera, zanjye ndumva utazumva. arakubwira ngo njye ndi intwari, Imana yaravuze ngo ntitubyaye twuzuze nk'umusenyi wo ku mazi. Ubwo nyine wamubaza icyo kubagaburira, akongera ngo njye ndi intwari nka Salomo, yari umwami yubaha Imana kandi abagore bari 300. Muri intwari? Turi intwari. Ushyize hanze ubwambure bw'umuntu, ubwo nguko social media urahitinze, abantu bose gaka video gasendinge, ntiwitaye ko wishyize hanze cyangwa ushyize hanze umugore wawe, kuko twese turemwe kimwe n'impamo yose, iforoma ni imwe. Ahubwo wita kumenya kako ka video ugafite uri uwa mbere, ubundi uhere ugacuruza. Wabona ugacuruje bigakunda, ngo njye ndi intwari, ubundi ndi umukameramani wa danger, ndi n'umunyamakuru wa danger. Ndi intwari? Nta ntwari, nta ntwari mu bubu. Iryo zina ryabaye imfubyi. Ahari intwari habaye ibigwari. Tutikebutse ngo dusenge, turasanga turi ibigwari by'ibigwarirane. Nikumva mbabwire, nta vision, nta mission, nta ntwari. Izo ngizo ni depression. Nta ntwari mu bubu. Njye ndanzuye. Rahira data, abatangamundo bagisanganira mbuye, bana ba Kirema na Yuhi, nzi ko mukunda ibyiza by'ubukinanyana, mubahe amashyi twige kunabana. Ngo ubundi amashyi iteka aturwa umwami, none muyahaye rubanda. Ese koko kuba intwari birashoboka, ntibishoboka? Niba bishoboka, ndashaka kumva amashyi yabyo. Niba bidashoboka, ndashaka kumva amashyi yabyo. Baguhagurutse, umenye waza kubahagararira bariya bose. Kuba intwari birashoboka ndetse cyane, ariko kandi bashyiraho iki gice cy'uko nanone bidashoboka, kugira ngo bakubwire ngo kirazira ziberaho kurinda izindi ndangagaciro. Niba kizira kwiba, ubundi bagutega ibyibwa bakakureba mu maso, ni ukubundi imbeba nyinshi zifatirwa mu kamashu. Abagiye bavuga ko kuba intwari bidashoboka bagiye berekana ingingo nyinshi ushobora gushingiraho uvuga ngo koko kuba intwari ntibyashoboka, ariko unyuze muri ziriya nzira. Amashyi menshi cyane rero ku byanzu.